Alright, alright, so ni wa muhungu wanyu mukunda cyane nka bangarutse nka bangarutse nkuko musazwe mumenye ni Orfe Bayo 007. Bien. Uyu munsi rero nkuko musazwe mumenye reko mbazanira ibintu biba byoshye cyane nka the replay nkambagira mu basaza basaza benshi mukunze cyane. Eh unasikia iyo. Bien, twatiri kumwe rero n'igisongo cy'akabiri muri Miss Rwanda 2022. Uwo naho nzi rero akaba ari Umutesi Denise. Tukaba turi kumwe nawe umukobwa utagira uko asa. Aha. Yes, ikaza. Murakoze cyane. Amakuru rero. Amakuru yanjye ni meza. MVP. Sawa. Uko fresh? Fresh. Uri kumva akantu muri we kameze gute? Meze neza. Ka kiling ling ling. Alright, so amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi ni meza. Urakaza neza muri Daily Play. Ndakubona umeze neza, wambaye neza, urakeye, fresh neza zindi. Amakuru yawe dore ko twari tuburanye nyuma ya covid, nyuma ya lockdown, n'ibiki bimeze bite? Amakuru ni meza, nyuma ya lockdown ubuzima bwarakomeje, byose bimeze neza, nta kibazo. Usanzwe nuko usanzwe umeze, ni ukuvuga witonze gutyo cyangwa ariko harimo kariya kantu ka kiki ku nyambiga cyane umukobwa? Bimeze bite kutava tigo? Meze neza, nta kibazo. Aya, meze neza, nta kibazo. Bite se? Ni byiza cyane. Nta kibazo, respire. Umuntu free, ubwira wafaya ati kamisa. Nta kibazo wundi. I'm free. Nta kibazo useke rwose. Ya, nta kibazo mfite. Twari twaraburanye, covid yari yaratumye abantu batongera guhura. N'iki bimeze bite? Tuguheruka muri Nyampinga, tunyuriremo muri make urugendo uko byakugendekeye guhera njye kwiyamamaza. Nagiye kwiyamamaza, niyamamaje iburengerazuba byari mu kwa 12. Gusa niyandikishije nko mu kwa 11. Nditegura mu kwa 12 njya kwiyamamaza, niho habereye auditions za mbere. Ndagenda ndiyamamaza, twari abakobwa benshi, akababonye amahirwe yo kujya ku yindi stage. Twari 13 bujuje uburebure bya bindi bareberaho muri make. 13 hatsinda 6 nari ndimo, birarangira ntegereza ko izindi ntara nazo havamo abakobwa. Ku muri icyo gihe nabaga ndimo kwitegura pre-selection, already nafite ticket ya pre-selection. Bararangira, intara zose zirarangira. Tariki ya mbere y'ukwa kabiri nibwo hari pre-selection, twari abakobwa 54. Urumva icyo gihe twariteguraga tukajya mu marihasa atandukanye, project, catwalk, ibintu nk'ibyo. So urumva twari n'abakobwa benshi cyane, nibwo byari bibaye mu Rwanda cyangwa nibwo bwa mbere byari bibaye ko abakobwa bagera 54 pre-selection. Ibintu byari bikomeye, deja hari buvemo abakobwa 20 gusa. So wakoraga cyane kugira ngo wumve yuko nawe uri bwisange muri ba bandi 20. Nakoze uko nshoboye kuri iyo tariki, nabwo haba pre-selection, by luck nisanga nanone muri abo top 20 bajya mu mwiherero bootcamp. Tariki 9 z'ukwa kabiri tujya muri bootcamp, twakobwa 20 tujyayo, twamaze ibyumweru 2 twitegura, hari abashyitsi batandukanye, tuganizwa bitandukanye, twasuye ahantu henshi hatandukanye. Finali iba 22 z'ukwa kabiri, maybe niba nibeshya. Icyo gihe batora Miss. Ukiri aho wenda ntagucamo ijambo, reka se kugusuzuma gatoya. Ugize gutya wisanze muri bootcamp, ni iki aho wari uri wicaye uvuga uti ndicaye muri bisi ubundi kwerekeza muri bootcamp, wumva ku mbizi ute mu mutima wawe? Ubona bagenzi bawe batatambutse ariko uratambuka, ni iki wari uri gutekereza muri ako kanya? Iriya ni competition, so ntabwo uba ufite icyizere 100% kuri bukomeze, nta nubwo ufite icyizere 100%, nta nubwo uba wumva yuko uri busigare. Ariko nari mfite icyizere nubwo ubwoba bwa butabura. So nuko nakubwiye, nagize amahirwe nisanga muri abo top 20. Icyo gihe nicaye mu modoka, urumva iyo uzi yuko uri muri competition ugakora indi stage cyangwa ukamakinga indi stage ugeraho, urumva ni ibintu bishimishije cyane. So byari ibyishimo kuri njyewe, nubwo uba uzi yuko hari abo wasize inyuma.
ariko still ntacyo wabikoraho rero ukomeza ukamenya yo purpose kugira ngo nabari abari hari ariko nabo ubabwira yuko aho bageze nabo hari ubwo babukoresha nabwo bikababyarira umusaruro so urumva kugira ngo nze muri top 20 berekeza muri bootcamp byari byishima kuri njyewe byari by'amahirwe kuko nigiyemo ibintu byinshi iyo naza kwitabira ririya rushanwa cyangwa iyo naza kugera muri top 20 nari kumenya rero urumva ko ari ikintu cyiza cyane akaba ari igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda murumva ko bitari byoroshye ariko competition ni competition turacyari kumwe nawe turacyari kuganira ugize gutyo ugize final hariyaho byari gitangaza final nta nk'uko bivuze byari gitangaza ko twari abakobwa nk'uko nakubwiye 20 bari gutoramo top 10 top 10 bagatoramo top 3 urumva aho ngaho deja abakobwa bose bari muri Miss Rwanda bayi bafite byose nyine bayi bafite all that it takes kugira ngo abe Miss uwo baza kwambika ikamba yari abikwiriye rero icyo gihe warebaga umuntu ukavuga ati yaba we so ntago wihaga amahirwe ariko nanone urumva ntago haburamo ikintu ntago nibaraga cyane sinakoresha ntago nihaga amahirwe cyane nubwo nayihaga mvuge ngo ndaza muri top 10 ndaba Miss ariko nanone ngiye nzi yuko hari igihe nasize ndavuga ati whatever it takes basi nzatware one of the crowns imwe mu ikamba singeze mentioninga first second cyangwa miss ko muri prayer yawe muri prayer wakoze ubwo imana yaguhaye ikintu wumvaga aricyo kihwanye exactement na prayer cyangwa niko mbitekereza kuko hari ibyo nasabye that crown nago yama ikintu nari nkwiriye urumva rero yarakimaye nibyo mubwira kwisanga muri top 10 deje uhereye kuri auditions abakobwa bose mu Rwanda biyamamaje umwaka n'abakobwa 400 urumva 400 ukaba muri 54 ukava 54 ukajya muri 20 ukagera mu 10 ukajya muri 3 kuri njye birahagije kuri wowe urumva unyuzwe warishimye wati uko biri birabaye narishimye cyane ntabwo byabura kuko hari benshi babishakaga batabibonye ngomba kora ibyishimo ugize gutya urarangije ubaye igisonga cya kabiri ubuzima bwawe ibyo aribyo byose bigaragara ko butandukanye na mbere yuko utwara ikamba ubaye igisonga cya kabiri gerageza unyereke ishusho itandukanye n'uwo wari uri imbere n'uyu munsi ibyo aribyo byose ntabwo kimeze nk'uko wari umeze na mbere muri ubu buryo harimo ubusitari ubasha kubitwara gute ubyandurira gute ibyo bintu ntekereza yuko nta cyahindutse kinini gihambaye nta cyahindutse kuko niba hari aho navugishaga ndabavugisha niba hari ahantu najyaga ndahajya so kuba ubwo njye najya mbifata mu isura kuba umustari tuvuge ko narabaye second run up cyangwa igisonga cya kabiri ntago kuvuga yuko ibintu byose mbireka abantu twavuganaga mbareke ngo nshake abandi aho najyaga ngo mareke kuko mbaye Miss Oya ahubwo wowe umenya uko ubikontroringa muri make uko uhuza yo on life n'ubuzima bundi muri make n'indi step ugezemo ariko mu bundi buzima busanzwe ibintu n'ibisanzwe ntacyahindutse ibintu biragenda neza nyine ubu ni umuntu mwahurira muri gare nta kibazo mu gihe utega bisi ibyo washoboriye gukora iki niba wagira ngo utega bisi ukagenda nta kibazo nta cyangwa wumva ko abantu bari bugushungere kunshungerera ntabavuga turi kumwe n'umusitari kuko nanjye twicaranye aha ngaha urumva nanjye ntabwo noroherewe n'uko twahuye no naho najya hose niyo nazamuka muri karitsiye yo mu rugo nzamutse still uwambonyeyo nabwo azavuga Miss azamamagara Miss aho najya hose wabikurikiranye cyangwa unzi azamamagara Miss so kuvuga ngo ntabwo najya muri gare kuko abantu bandeba kereka nanjye nije namvuga hari ikibazo mpamvu ndabikubaje nuko nzi ko abantu bahita batangira kuvuga buriya abaye umusitari ntabwo kuvugana buriya uzi ko twiganye ku ishuri ndamuzi kuri kaminuza gutya kuri wowe wumva ko ntacyo bitwaye nta n'icyo bigeze guhinduka no ntacyo bitwaye kuko niba twaravuganye tukigana still tuzakomeza tuvugane nta cyayindi kuko niba icyo gihe naragukeneraga ntabwo bivuze yuko
jeje wundi nazongera kugukenera niba narategaga narategaga bis ntago mvuze yuko nayiretse sho kutayitega buri munsi ariko still ntago nashaka kujya ahantu nzi yuko ari cyo kintu minzi hafi nyoroheye ngo ndeke kugenda ejo yo kumva yuko hari kindi nagenda rwose yes mwabyumve rero abo banyamiga bose nkuko mubatekereza cyangwa se mubatekereza buriya n'abantu baba bari hambwe cyane baba bana beza cyane nabeshya baba yes turacyari kubera igisonga icya kabiri reka duse nk'abinjira mu buzima bwawe gatoya udusangize kuri experience mbere yuko twinjira mu kindi kikawenda ku ishuri wigaga guhera primaire mu secondaire reka dufatire kuri secondaire secondaire nigaga Saint Bernadette butare muziki nize history economics literature hell ubuzima bwo kuri secondaire bibo urabizi ko barimo ibintu byinshi niki ubona ku ishuri mpamvu ngiye kwinjira gusa gato mu bwana bwawe ari ibintu byinshi abantu bagenda baca baza kwiyangana kandi baza kudufasha nta kibazo ugize gutya wari ku ishuri wa mukobwa mwiza igitekerezo cyatangiriye ku ishuri cyangwa muharicaye kugira ngo winjire mu gahunda yo kujya kwiyamamaza kuki hari ibyo utekereza kuba warahisemo utagiye muri ibindi nko muri tennis basket ukaba tugiye fashe initiative ati ndagiye kandi mbaye muri isoko byatangiye ku ishuri dusangiza ubwo buzima ku ishuri byari bimeze bite nibyo bintu wakoraga na mbere wari umunyamideli se cyangwa tubyire ntabwo nabikunze segonde gusa ngiye kukubwira ko nabikunze segonde ntabwo ariho nabikunze gusa nabikunze kuva kera narabikurikiranaga nkabireba bisanzwe ukuntu ureba ikintu ukagenda ugikunda waba uri kumwe n'ababyeyi bawe kubwa wabishobora waba uri kumwe n'abasisters bawe cyangwa abo mufite mupfana wagenda ugatrayinga hari igihe byashoboka waba uri ku ishuri wagenda ku ishuri byo nakoraga fashion ako ntabwo nabikoraga numva yuko naba umumodo nabikoraga nka leja bisanzwe nkuko hari igihe najyaga gukina basket ariko ntabwo ari ibintu nakoraga cyane nabikoraga biri aho bisanzwe nkuko nabyinaga traditionnel dance traditionnel so kubikora ariko still njyewe nari narabibaze nari mfite iyo dream cyangwa nari mfite icyo cyifuzo yuko nzajya muri Miss Rwanda so ni ibintu byatangiye mu bwana bwanjye nkaba motivated cyangwa abantu benshi baneraga imbaraga n'inshuti zanjye n'ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye bose bakambwira genda ugerageze niba ibi byawe bisaba ibyawe so kumva yuko abantu barenze bangahe babikubwiye navuze ati reka nkoreshe uyu mwanya nyuma nazicuza so kuvuga yuko nigeze njya muri basket cyangwa ahandi cyangwa muri tennis hari igihe bihura na talent ufite wenda hari igihe numvaga yuko nashobora guhagarara imbere y'abantu nkavuga hari igihe numvaga yuko nashobora kuko nakoraga modeling bisanzwe atari ibintu birenze cyane rero ntabwo nigeze nyine aho tennis kuko nayikinaga byo kwishimisha bisanzwe ntabwo nayikinaga ngo ngiye mu makompetisiyo wakinaga na basket gusa nayikinaga biri aho gusa ukomeje gukomeza ku kintu cya tano ugize gutya binjiye mu itangazamakuru aho rero nyaruzingiye byaje bite kugira ngo njye mu itangazamakuru ntabwo byabura gukora kuko warabikundaga byatewe n'iki narabikundaga just gusa ntabwo numvaga yuko nzabikora ntabwo numvaga ko nzabikora ntabwo nakubeshye ngo nari mfite dream yo kubikora nk'uko wenda navuga nari mfite dream yo kujya muri Miss Rwanda ariko narabikundaga so nk'uko nakubwiye hari igihe umuntu agutera imbaraga avuga ati niba ushoboye kuvuga n'igihe no mu itangazamakuru wabishobora rero ni nk'uko nagiye nshoyinga nk'abandi bose umaze igihe kingana gute ubu ngubu ntabwo ari igihe kinini ntabwo ari igihe kinini abantu badukurikiye bose bibaza uburyo winjiye mu itangazamakuru
nk'igisonga abantu badukurikiye ubu noneho ndashaka udufashe hari ukuntu umuntu avuga amakuru akaba atuvuga ati igihe igisonga cyane muri aka karere kanuza byageze gute ujya kutugiriramo gusa ariko urakoresha amasegonda umunani abakunzi bayireba tv muraho no no reka iyo yaba ari nka reka nkubwire se actually nta nubwo tuvuga amakuru y'ikindi kintu yibanda ku myidagaduro gusa na politike naki n'imyidagaduro gusa ukubwiye ubu ngubu ngiye kubwira hasohotse indirimbo ibiki noso ubugiye kunyitabwira gukorera umushyitsi rero karabaye kugira ngo njye nkwitaviewing ntago byanyorohera kuko kereka nabishyize muri plan yanjye mvuga ati ngiye kuganira n'uyu muntu ndasetinga ibibazo muzihe iki nyine nkamenya your background nkamenya aho uhagaze nk'uko wenda waruzi ukuri uri bunyakire hano so wamenye ndi second run up ukambaza urugendo rwawe winjiye mu itangazamakuru njyewe nibwo bwa mbere duhuye ntago byanyoroha ariko ari umuntu wenda tuvuge undi nk'umuminsi mugenzi wanjye byanyorohera cyane kumubaza wabyumviye rero umukobwa yinjiye mu itangazamakuru ubu ngubu kabisa ikintu cya entertainment aracyumva neza cyane ahubwo uzamubona tuvuze ajya umubonye ko ari loaded kabisa afite impano nyinshi yes ugize gutya mu buto bwawe urakuze uri muhira abantu barakubagana rimwe na rimwe cyangwa se bakitonda ujya wibuka amakosa waba warakoze ukiri muto ukayakubitirwa amakosa nakoze ntabwo nayibuka neza gusa ndi umuntu utarakunze kuza nko kuryama saa sita nicyo kintu ntekereza kuko niba mama wanjye yajyaga ku kazi n'abo tuvukana agataha muri pose akabaza kuki badasinziriye bagiye kuryama ibintu nk'ibyo so twaramucungaga nyine agisohoka ariko akunda ucunga ngo izuba ngo aho rigeze ntigera hano turahita tubyuka numva aricyo kintu cyambaye ko ndi umuntu utarigeze ukunda kuryama amasaha sita pe ibi rwose byari byaranze najyaga no mu buriri nkabishakisha niyo nabaga mfite ibitotsi ariko kuko ari ibintu nk'ibintu byananiye arakoze cyane byane turi mu mwaka udasanzwe benshi bagiye babona ibintu byinshi bigiye bitandukanye tukugeze gutya duhuye na covid-19 wari ufite imishinga runaka uyu munsi nicyo uri kubona muri ibi bintu nagiye kwiyamamaza muri Miss Rwanda mfite umushinga so ntabwo nawugeze kuko nagiye muri Miss Rwanda byonyine njya gutekereza no kujya muri Miss Rwanda nanatekereje umushinga natwarayo rero nubwo ntawutanze ndivugira ariko ndavugiraho na bagenzi banjye wenda numva twese imbogamizi dufite ni muri ibi bihe ariko icyo nzi icyo nibwira cyangwa icyo twese tuzi ni uko hari igihe bizarangira kandi cya mbere ni uko yawutanze afite umutima wenda afite ubushake bwo kuzawukora nizera yuko bose kugira ngo ajye guhatanira hari ikamba cyangwa kugira ngo njyewe njye guhatanira hari ikamba nari nabyemeje ko nzabikora akafitaro icya mbere ni ubuzima ni uko ubaho nkabaho ni uko abanyarwanda bose babaho then after all byose nibirangira tuzakomeza imishinga yacu tuyikore ntago tuzavuga ngo twarabyifashishije covid bike icya mbere ni uko tubaho icya mbere ni uko ngira ubuzima afite aho mba ufite nta kizambuza kubukora na nyuma y'ibi ngibi n'undi mwaka ntumushinga ukomeza ntabwo ari umushinga utanga kuko ndi Miss Rwanda kuko ndi second run up oya n'umushinga nanze kuko nzi yuko anytime nzawukomeza na nyuma y'imyaka itanu wakomeza ugakora kuko ni ibikorwa n'imishinga izajya ikomeza ikora ntabwo ari umushinga w'icyo gihe gusa abanyamahanga ni icyitegererezo ku bari mu by'ukuri b'abanyarwandakazi kuri mwebwe imaje yanyu ishusho yanyu cyane ku giti cyawe niki mufasha abanzi bari batoya bifuza kuba abanyamahanga cyangwa bifuza izindi mpano zitandukanye cyangwa gukora ibindi bintu
mugerageza gute kwerekana imbaraga z'umwari cyangwa se z'umukobwa n'icyo ashoboye muri sosiyete. Okay, urakoze cyane. Icyo ntekereza nuko mbabera urugero rwiza. Nanjye mfite uwo ngenderaho, mfite uwo nitwa n'icyitegererezo cyanjye, nuko wenda nk'uko bivuze ba Nyampinga hari n'abandi bakiri munsi ababareberaho. Rero icyo ngewe nsabwa ni ukumubera urugero rwiza. Niba wenda hari icyo andeberaho, niba icyo urebera ku wundi munyampinga mugenzi wanjye, nawe nuko agomba kumubera urugero rwiza, akamwereka right side cyangwa inzira nyayo agomba kugenderamo. Rero muri make numva ari ugukora ibikwiriye no kubabera ijwi, aho hari aho wenda nshobora kuvuga bikumvikana, umwana ukiri mutoya kuri njyewe ashobora kuvuga ntibyumvikane, wenda kuko akiri mutoya, wenda simvuge ngo kuko ari mesi, kuko twese dufite ijambo, kuko akiri mutoya. So ni ukumuvuganira nkamubera urugero rwiza, akandebera ku buryo muri make nanjye nkamuha na some inspiration, nkamwereka ngiye kugira ngo njye kwitabira mesi ntacyo nari mfite, si ukuvuga ngo ni ubwiza, si ukuvuga ngo hari icyo nari nizeye. Oya, uko umeze kose, niba ufite iyo dream yo kujya, hari icya mbere ni focus, ni ukumenya purpose yawe no kumenya inzozi izo ufite n'icyo ushaka kuzibyaza umusaruro, ubundi twese twahagera. Ibintu bikagenda neza cyane cyane neza cyane. Yes, turacyari kumwe n'igisonga tuganira, mwabyumviye ko bamwe bari kugenda bamara amatsiko ku bintu bagendaga bamwibazaho bigiye bitandukanye. Uri umukobwa sinabura kuvuga ko uri mwiza, mbwiye ko uri mwiza. Yes. Waba ugira umukunzi cyangwa warashatse? Yego. Kwereke. Kari ibyo nahisemo. Wahisemo kuba gutyo pe. Oya. Okay, actually ntabwo mvuze ngo nawe cyangwa arahari, ariko iyo ni private life muri make. Ashobora kuba hari, ashobora kuba ntanahari. Private life se kubera iki ugize ku kisumba, cyangwa uri kwanga kugira ibyo ukorayo gatoya kugira ngo kubwo umutekano? Kubera iki se? Oya, si kubwo umutekano, ariko nyine aho nabirenze nyine, ashobora kuba hari, ashobora kuba atanahari. Ushatse kuvuga ko yaba hari cyangwa adahari? Byose birashoboka, ubwo ndi umukobwa, ninjye uhitamo, ninjye ufite amahitamo yanjye, ashobora kuba hari, ashobora kuba adahari. Niyo mpamvu nkubwira ngo iyo ni privacy. Ubu nyine biracyari private kuri njyewe, kuko ubwo mbishyize hanze byaba bitakiri private, ariko ubu ngubu ni private, ashobora kuba hari, ashobora kuba adahari. Ntekereza ko hari ibintu abantu tugenda ducamo mu buzima bwa buri munsi. Wari warigeze uteraho indobo? Ntabwo mbyibuka, simbyibuka. Gerageza yuko uvuga ati umuhungu nigeze kuwugeza kuri yaje rwose ntiyagatera. Nakubeshye, ntabwo mbyibuka, simbyibuka, niba byarabaye. Ariko buriya waba warigeze wandikiraho nk'umuhungu buriya ku ishuri ukamubwira uburyo nukoza kuko ati uriya muhungu rwose wari marayika pe? Oya, nta muntu uri marayika. Wari umwana mwiza gusa witonda utajya marayika. Usanga harya bacuhe mugani mu Kinyarwanda ngo imvura ihoze niyo igotsinzo. Rero ntabwo navuze ngo naritondaga, wasanga uwitondaga ari we yaritondaga side, imyenda atitonda, ariko ntabwo mbyibuka nyine, sinzi niba byarabaye, haciyeho imyaka myinshi. Ariko byarabayeho, maybe byashoboka, maybe nyine maybe ari igihe byabishoboka byarabaye, kuko ndi umuntu n'igihe byarabaye ntacyo bitwaye, ntabivuga kuko nta n'uwabinkubitira kuko nabivuze, ntabwo mbyibuka ko byabaye. Yes, mubyumviye rero ko atakibyibuka, ariko birashoboka ko byabaye cyangwa kimwe ko bitabaye. Igisonga tuyiri mu mwanya mwiza twita basaza basaza. Muri basaza basaza yacu rero wumva ikibazo rimwe ukagisubiza mu masegonda icumi. Ntabwo ubaza impamvu ugisubiza nk'uko cyabajijwe, gishobora kugisubiza cyangwa kidashoboka.
Are you ready? It's fine. Ahantu hatari dark ntihabe na light, yasa gute? Ahantu hatari umucyo ntihabe n'umwijima. Aho hantu hasa gute? Hasa gute. Ndumva nta gitekerezo mbifiteho. Usigaje amasegonda ane. Ane. No, no, I did. I have it. Okay. Chazi cha kabiri. No, baza binga. Bibiri kosa. Okay, there you go. Ku kibuga cy'indege hari indege igomba kujya muri Australia. Abanjye bose bakoze impanuka. Ubwo barokotse babambye. No, hanya nago subishamo. Tugwa amahirwe. Yes. Ku kibuga cy'indege hari indege yagomba kujya muri Australia, abantu bose bagurutse muri iyo ndege bakoze impanuka, ubwo abarokotse babambyeyo kandi batararokotse bose barapfuye. Abakoze cyane. Yes, turacyari kumwe n'igisonga yari basaza basaza, agerageje gusubiza ibibazo ariko ubutaha nitugutumira ndibaza ko azaba ari tayari. Bien, turacyari kuganira. Would you pray? N'ubundi tayari bivuga ngo ubutaha nzaza ndi tayari. Bien, reka dukomeze tuganira n'igisonga ubutaha mu porofesa nko kumufatisha ntabwo byoroshye ngo twamukuye turahazi. Tubwire rero ukuntu icyo uri guteganya muri iki gihe, dore ko winjira mu itangazamakuru. Icyo nteganya ni uko hari abo nsanze. Nanjye rero ntago hari icyo ngomba gutanga, nanjye hari umusanzu ngomba gutanga, singiye kuba burden y'abandi, ahubwo nanjye hari contribution ngomba gutanga. Rero mbigiyemo mbikunze, mbigiyemo mbifitemo ubushake, mbigiyemo numva yuko nanjye hari icyo nzakora, numva nanjye nzaba proud yacyo nk'uko nabaye proud yuko hari icyo nagiyemo wenda kikaba successful. Rero I have that purpose, mfite kumva yuko icyo ngiyemo nacyo nzakora uko nshoboye, nzatanga imbaraga zanjye zose mfite kugira ngo nacyo nyigereho neza cyane. Buri muntu agira ngo agenda bamwisipayinga mu buzima bwa buri munsi. Bigeze ugira umuntu warebyeho cyatumye wumva ko ushobora kuba kwinjira mu itangazamakuru, uvuga ati uyu muntu ndakumureba cyane ku bintu iki, ukavuga ati wande nzabiza bimeze gutya, yaba ari? Nakubwiye ngo ntabwo ari ibintu nakurikiranaga cyane ngo njye deep ngo uyu munyamakuru uvuga uku n'uku, ariko icyo ntekereza ni uko umuntu wese ugiye mu itangazamakuru azi ko hari intego afite, hari icyo ashaka kugeraho. Bose babikora neza, ntabwo mvuze ngo ako bose, hari icyo buri muntu afite, uniqueness afite icyo yihariye. Hari uhari azi kuvuga yihuta, hari uhari uzi kuvuga agenda gahoro, uzi kuvuga muri France, hari uzi kuvuga muri Angile mu Kinyarwanda, hari udashoboye kuvuga amakuru ariko ashoboye wenda ubu host kuganira nka debate. Rero buri muntu afite that uniqueness cyangwa ikimutandukanizaho n'undi. Niyo mpamvu bose kuri njye hari icyo mbigira. Yego, urakoze cyane. Ngira ubutumwa usangiza abakunzi bawe, reka mbyite gutyo, n'abanyarwanda muri rusange n'abakurikiye Irebe TV, unababwira icyo bateguriye muri iki gihe cyangwa se dore ko turi mu bitoroshye. Yes, icya mbere nababwira nk'uko bakomeza kwirinda, nicyo kintu nangiriraho ko bazi ibyo turimo, kwambara masike, koga mu ntoki, amabwiriza muri make yose ni misante bakayubahiriza. Ikindi ni ugufatanya muri rusange. Icyo mbateganyiriza nk'uko nabivuze, mu gihe turi bazima twese, nizera yuko tuzashyira hamwe. Ntabwo umushinga wanjye nawo uhagaritse, nzawukora. Icyo nsabwa cyose nzagikora, icyo niyemeje cyose cyangwa icyo navuze yuko nzagikora, nzagikora uko nshoboye kose. Nizera yuko icyo twifuza cyose tuzakigeraho. Stay strong, stay safe. Yes, arakoze cyane. Yari igisonga cya kabiri muri Miss Rwanda. Bien, reka tumushimire. Bari kumwe na Orphée Bayo 007. Ndabashimiye.